tuzigire na rimwe wishinje ikosa cyangwa se wumve neza ko ufite ikimwaro kubera ko abantu mwabaye inshuti igihe kinini cyashize mutakira inshuti uno munsi kubera ko impamvu batabashije kuba babikora nyine ngo bakomeze kuba ari inshuti zawe nuko badashobotse haba hari impamvu itaratumye nyine bagira aho ngaho ngo mukomeze kuba mwaba inshuti haba hari impamvu ukajya wirenganya abantu benshi twibeshya neza ko turi mu nshuti cyangwa se turi mu kigare cy'inshuti zacu ariko ntitumenye neza ko ahubwo turi muri perezo tuvungiye ahantu hamwe nureba inshuti zawe ukabubona neza nta nshuti n'imwe wakiyinspayaringaho cyangwa se wagisha inama wakumva neza ko ibyo ukora bikunezeza ukabona neza binayibyarira umusaruro uzavaho ngaho wigendere biragoye cyane ndetse ntibizigera bishoboka ko uzigera ukira muri inverinoma warwariyemo nimba inverinoma urimo yaratumye urwara cyangwa se ikirere urimo ako kanya aricyo cyaguteye indwara biragusaba kuva muri icyo kirere ujya ahandi kugira ngo ukire bitari ibyo ngibyo uzakomeza urwaye nyine iteka ryose ujye witondera abantu mutangirana ubuzima cyangwa se abantu uvuga neza ngo tugiye kubakana ubuzima duhere kuri zero kubera ko abantu bashobora kuba bagukoresha nka we foundation cyangwa bakagukoresha nk'intangiriro ariko bagira hagati bajya kurangiza bakarangizanya ubuzima n'abandi ujye witonda cyane mu gihe watangiye ikintu ntuzigire na rimwe uva ku bintu cyangwa se uvuge ngo uragihagaritse kubera ko ntabwo ubuzi igihe gisigaye cyangwa se asigaye kugira ngo ugere ku kintu ushaka kuba wageraho biragoye cyane ko uzigira ugera ku kintu gihambaye ndetse kinini mu buzima mu gihe ukora mu minsi yawe myiza cyangwa se ugakora wumva neza ko umeze neza wakumva utameze neza ukabyihorera icyo gihe uzamenye neza ko urimo urakorera guhomba ejo hawe hazaza hashingiye cyane ku bintu urimo urakora uno munsi uha umwanya wawe niba uzi neza ko ntacyo uri gukora ejo hazaza hawe nanone ubwo ngubwo urabyumva ntacyo hazigira haguhanaho buriya mu gihe ufite ubushobozi bwo kuba wareka ikintu kandi ukabona icyo kintu cye kigufitiye umumaro ariko wakitegereza ukabona neza nubwo kigufitiye umumaro muri uyu mwanya kizakwangiza ejo hazaza ugafata umwanzuro wo kukireka ngo ugende ushake ibindi bintu utangire bundi bushyashya icyo gihe ujye umenya neza ko uri umuntu utangaje ndetse uri ikiremwa cyihariye uko uryoherwa cyane n'ibintu bitari ibyawe ujye umenya neza ko uko bimara mu igihe kirekire niko ibyawe uba warabihagaritse utakibiha agaciro rimwe na rimwe hari igihe bizagusaba ko ibyifuzo byawe wumva neza ko bikunejereje ariko nanone ukavuga ngo oya ntabwo mbishaka icyo gihe uba urimo urategurira ejo hazaza cyangwa se witegurira ikintu gishyashya ujye utwara witonze muri uru rugendo nk'uyu muhanda bita ubuzima kubera ko abantu bari muri uwo muhanda bashobora kuba bagukoresha akisida utitonze cyangwa se bakagutega imitego biba byiza kugenda gakeya ndetse ukigengesera uzamenye neza abantu mwari muri kumwe mu gihe abo bantu bagushakaho ikintu ariko nanone icyo kintu ukakibima ntibakibone icyo gihe nibwo uzahita umenya neza ngo aba bantu twari turi kumwe ni aba bantu nyine ugomba kwiga guhagarika kubonekera abantu bose ariko ba bantu baza kukureba ari uko bagukeneye cyangwa se baza kukureba mu bihe byawe byiza ariko mu bihe bibi bakakubura cyangwa se mu bihe byabo byiza wowe ukaba utajyayo ariko nanone wowe wagira ibihe byiza bakaza cyangwa se baba bagukeneye bakaza ufite kuba wahagarika kuha abo bantu umwanya ujye utekereza mbere y'uko ufata umwanzuro wo kuvuga ngo ngiye gufata iki kintu nicyo kigiye kuba cyaba akamenyero kanjye icyo ngiye kuba nagikora nzajya mpora ngikora kubera ko bishobora kwafekta ejo hawe hazaza bikahindurira isura ntuzigire na rimwe usaba imbabazi kubera ko uri umuntu uyu nguyu cyangwa se uri icyo uri cyo kubera ko biba bimeze cyane nko kuba wasaba imbabazi uvuga ngo mbabarira kubera ko ndi uyu muntu ndi nyawe ntuzigire na rimwe wumvira abantu bakubwira ngo umubiri ni mubi ngo umubiri ngo ntabwo ngo ari ikintu cyiza kubera ko ufite umubiri umwe mu buzima mu gihe umubiri udahari icyo gihe nawe ntabwo uzaba uriho uzite ku mubiri wawe ku giciro cyose byagusaba ntuzigire wumvira abantu bakubwira ko umubiri ari mubi kandi ari wo utuma ukomeza kuba wabaho kugira ngo ubuzima bwawe buhinduke neza biragusaba guhindura bimwe mu bintu wafashe ugashyira imbere cyane cyangwa se ukabigira iby'agaciro cyane kubera ko hari igihe mu buzima hari ibintu duha agaciro ariko bitagakwiye kuba bifite ako gaciro twabihaye
mu gihe wumva neza ko hari ikintu tumva ko neza cyagukorerwa ntuzigere na rimwe ugikorera abandi bantu. Ugomba kumenya ndetse ukumva neza ko igihe gihitamo abantu muzahura nabo mu buzima, hanyuma umutima wawe ugahitamo abantu ukeneye mu buzima bwawe, imyitwarire yawe igahitamo abantu bazaguma mu buzima bwawe. Uzibagirwe ntuzigire na rimwe ugerageza guhindura abantu. Igishoboka ni kimwe, ushobora kuba wakihindura wowe ubwawe, ushobora kuba wahindura ahantu uri, cyangwa se byombi ukabihindura birashoboka, ariko guhindura umuntu ntuzigire na rimwe ubitekereza. Ikosa abantu bose bakora ni ugutekereza ko abantu bose batekereza kimwe nabo, ndetse ukumva neza ko uko ubona ibintu ariko n'undi muntu ashobora kuba yabibona cyangwa se ariko ategetswe kuba yabibona. Ntabwo ari uko buri muntu aba afite amahitamo yiwe. Ufite amahitamo ahagije yo gutakaza ubuzima bwawe ubaho uko abandi bantu babikeneye, ariko nanone ntikwakibagiza ko ufite n'andi mahirwe yo kubaho ubuzima bwawe uburyo ubikeneye. Inkovu ufite ku mutima ntabwo ari amakosa yawe, ariko nanone ni inshingano zawe kwiyomora za nkovu ufite ku mutima wawe. Ntuzigere witiranya ibi bintu kubera ko ukumbuye umuntu mu buzima bwawe ntabwo wabisobanuye ko uwo muntu mushaka ngo akugarukire mu buzima, kubera ko gukumbura ni ikintu kigize ikiremwamuntu. Buri muntu wese arakumbura, ariko nanone gukumbura ni kimwe mu bigize kugira ngo ibintu birangire bive mu nzira nyine. Uburyo bwiza bwo gukora amakosa ndetse ukayakosora ntabwo ari ukuyahisha, cyane cyane kuyihisha wowe ubwawe. Kwihisha amakosa yawe umeze nk'aho uri muriha umurava cyangwa se kuraje kuvuga ngo reka nkore n'ayandi. Gukura ni inzira ibabaza cyane, ujye ubyibuka. Kuba uwo uriwe ndetse ukaba uwo ugomba kuba wabaho bishobora kuba byatuma ukomeza kubaho wenyine, ndetse bikarangira inshuti zawe zikuvuyeho zikagenda, ariko nanone uzazireke zigende, biba bikwiye ko zigenda nyine n'ubundi nta mumaro ziba zigufitiye. Ntuzigire na rimwe uha umuntu amahirwe ngo agutakarize igihe inshuro ebyiri. Hari ikintu kimwe cy'ingenzi gifite agaciro kuruta igihe cyacu, icyo kintu ni umuntu dutahe igihe cyacu. Uwo muntu aba afite agaciro. Ujye uterwa ikibazo cyane n'uburyo uri n'ibyo ukora. Ntuzigire na rimwe uterwa ikibazo n'ibyo abantu bakuvugaho, kubera ko ibigwi byawe nyine nanone hari igihe abantu batabibona nk'uko bimeze, bikabasaba igihe kugira ngo bamenye neza ibigwi byawe. Ugomba kubaho nk'igiti ukamera nk'igiti, ukareka amababi ashaje akakuvaho akagenda. Ntabwo bishoboka, ntabwo wakishimana n'undi muntu mu gihe wowe ubwawe utishimye ku giti cyawe. Ntuzigire na rimwe ugira ubwoba bwo kuba wakora ikintu wenyine ngo urindiriye abandi, kubera ko bishobora kuba byatuma ubura ibintu by'ingenzi ndetse ukabura n'ibihe byiza mu buzima bwawe. Akenshi cyane umuntu iteka ryose uhora ukubaza ashaka kumenya amakuru yawe, uze witonda hari igihe uwo muntu aba ari we ushaka kuba yawakurimbura. Ugomba kuba umunyabwenge ku buryo abantu bazajya baza kugusaba inama, ariko nanone ugomba kuba incarutsi cyane ukamenya abo ugomba gusaba inama nawe. Ntuzigire na rimwe wibeshya ko ushobora kuba watuma umuntu agukunda kubera ko ukomeza kuba wamuha byinshi ariko nanone atishimiye adaha agaciro. Ntuzigire na rimwe ufata umuntu ngo umugire imbarutso y'ibyishimo byawe. Ntuzigire na rimwe ubagira impamvu yo gutuma wishima, kubera ko igihe bagiye nta kintu na kimwe uzaba usigaranye. Ntabwo wakora ikintu cyose kiri ku isi, ntabwo wabera buri hantu hose icyarimwe. Bivuze rero kugira ngo ukore ibintu neza biragusaba kwiga guhitamo amahitamo meza, ndetse ugafata ikintu nyine kimwe ariko nanone akaba ari cya kintu witondeye. Ujye ufunga ya miryango atari uko abantu badashaka kwifungwa, kuko akenshi cyane hari imiryango iba ifunguye ariko nanone wowe utayikeneye, ariko abandi bantu bumva neza ko ikomeza kuba yafungurwa ariko wowe nta mumaro igufitiye. Ujye uyifunga atari uko abantu batabishaka, ahubwo ari uko wowe ubona neza ko iyo miryango ntahijya ntahiva. Ujye uyifunga rero. Ikintu kirenze ibindi ushobora kuba wakiha wowe ubwawe ni ukwishyira ukizana. Ibyo abandi bagutekerezaho ntubihe agaciro mu buzima bwawe. Wavutse ufite amatwi abiri, ufite n'umunwa umwe. Hari impamvu ufite umunwa umwe ukaba ufite amatwi abiri. Umva cyane uvuge bikeya. Nimba uzi neza ko uno munsi utarimo urababara, ukabona neza ibintu birimo biragenda ariko nanone ukabona nta gisobanuro bifite, ujye umenya neza ko ubuzima bwawe bw'ejo hazaza bushobora kuzagukomerera. Ntuzigire na rimwe ucira umuntu urubanza utaramenya neza inkuru yose, kubera ko ushobora kwibeshya ngo uzi inkuru ariko mu by'ukuri nta kintu na kimwe uzi kuri iyo nkuru.
hagarika gusobanura buri muntu buri kintu cyose, kubwira buri muntu ikintu cyose ntabwo bimufitiye agaciro, ahubwo arashaka kubyumva nyine ngo azabone ahera gusenya. Nta muntu n'umwe ugomba ibisobanuro by'ubuzima bwawe. Impinduka zizaba mu gihe duhagaritse ibintu twakoraga buri munsi tukabirwanya. Tuzavuga ko wakuze ryari, tuzavuga ko wakuze mu gihe watangiye kwireba hanyuma ugakosora amwe mu makosa wagiye ukora, ndetse ntukine n'uwo ari we wese kugira ngo uhindure bimwe mu byo wakoze bitanejeje. Gusubira ku muntu mwakundanaga akakwanga kuri ex wawe bimeze cyane nko kujya muri douche ugakaraba, wamara ko wakaraba ugasubira mu ikariso wari wambaye mbere yuko uvuga neza ngo urangije chapitre cyangwa se ufunze ikintu wari urimo urakora. Ujye umenya neza ko icyanyuma cyangwa se icyo kintu wari urimo urakora kirangiye neza. Umenye neza ko ibibazo byacyo cyangwa se buri kimwe cyose kirangiye kitazigera kikugarukira. Nimba wumva neza ko utapangira ejo hawe hazaza, ujye umenya neza ko byange bikunde ushobora kugwa mu mutego w'imipango y'abandi, kandi imipango y'abandi aba ari iy'abandi nyine, ntabwo iba ifite byinshi bikwerekeyeho. Kwirirwa iteka ryose uvuga ngo urimo urashaka ibyishimo bizakujyana ahantu habi bikurohe, kugera igihe uzamenya neza ko ibyishimo byawe ni wowe ugomba kuba wabyishakamo, ndetse ibyishimo nta handi uzigera ubisanga uretse muri wowe indani. Uko wifata seri ndetse ubuzima bwawe ukabugira seriye, ujye umenya neza ko ari nako ibyishimo bigiye kuba byagabanuka, kuko rimwe na rimwe kuba seriye hari igihe bidusaba kugira bimwe tureka byadushimishaga, ariko tuzi neza ko ejo hacu hagomba kuba haba heza. Ntuzigere na rimwe wanga abantu bakugirira ishyari, kubera ko impamvu bakugirira ishyari ni uko batekereza neza ko nyine ubasumba uri kure yabo. Iteka ryose numva neza ko ugiye kuba warenganyiriza umuntu ibibazo byawe, ujye umenya neza ko ugiye kuba wamuha imbaraga n'ubushobozi. Mu gihe hari ikintu wanze kuba wakora uvuga ngo uragikora nyuma, ujye umenya neza ko bihwanye cyane kuko utazigera ugikora. Mu gihe umuntu yakugiriye nabi, ujye umubabarira witurije, umwihorere rwose, nanamenye neza ko wamubabariye, ariko nawe ntuzigere wongera kumuvugisha. Ubwo ni uburyo bwiza bwo kuba wakiha amahoro. Ibintu uno munsi urimo uraguha byaba byiza byaba bibi, byakire nk'aho waba warabihisemo, kabone nubwo nyine byaje utabihisemo, ariko byakire nk'aho ari amahitamo yawe. Ubwo icyo uzakora uzabikoreho, ntuzigere ubirwanya, uzabigira inshuti zawe. Ibyo ngibyo bizagufasha kuba wa transforming ibyo bintu bigira ikintu cyiza, kubera ko biragoye kuva mu bibi mu gihe utemera neza ko ari bibi, cyangwa se mu gihe utariyakira. Kwiyakira ni intambwe ya mbere yo gutera imbere. Ugomba kumenya neza ko bitazigera bishoboka ko uzigera utuma abantu bagukunda nk'uburyo bakunda. Ujye umenya neza ko mu gihe umuntu yakwanze nyine yakwanze, mureke ukomeze ugemo mbere. Naho gusubira inyuma ukareba inyuma ntabwo ari ikintu cyiza. Ujye ureba inyuma mu gihe ugiye kuba wareba kure cyane wavuye, bitari ibyo ngibyo ntuzigire na rimwe ureba inyuma. Ugomba kwiha discipline ndetse n'ibyo ugenderaho ukabigenderaho witonze. Ugomba kwiha amategeko ndetse ukiha amasezerano, ndetse ayo masezerano ukayasohoza. Ugomba kujya wihemba nta wundi muntu utegereje kwa guhemba. Ugomba kujya wiyizera ndetse ukiha motivation kugira ngo ukomeze kujyamo mbere. Mu gihe uri nyakamwe cyangwa se udafite abantu benshi bakumenyera ibintu, ujye umenya neza ko ari ibintu byiza, kubera ko mu gihe wubatse ibintu byawe witonze n'abantu bazi neza uburyo uri kubaka, nanone mu gihe abantu bagiye kugutera ntabwo bazigera bamenya aho bahera. Ujye wifata nk'aho ari umwana wawe uri muritaho, ukumva neza ko umwana watagirwaho n'ikibi, nawe ujye wumva neza ko nta kibi kigomba kuba cyakugeraho. Wiyiteho, umenye neza ko nyine ubayeho neza. Isaha yerekana igihe, ariko nanone igihe nacyo cyerekana abantu. Jya wibuka neza ko ahantu uri atariho wagakwiye kuba uri. Zizaba intangiriro zo kuba watangira kwiga guhindura ubuzima bwawe. Mu gihe utabasha kuba wagerageza gukora ikintu kirenze cyane ibyo uzi, ndetse ugakora ibintu birenze nyine ibyo uzi, icyo gihe biragoye cyane ko uzigira ukura. Ujye ureka abandi ibikorwa byabo bibavugiye, nawe umenye neza ko ibikorwa byawe byakuvugiye. Nta mpamvu n'imwe yo kwiyahuza amagambo, kandi ibikorwa byawe bihari bigomba kukuvugira. Ubuzima bwawe buba bwiza ndetse bukagira igisobanuro mu gihe wamenye neza ko imizigo iri ku rutugu rwawe ari wowe ugomba kuyikorera, nta wundi muntu wayikwikorerera. Nimba udashobora kuba wakira ibintu byakubabaje, bivuze ko uzava amaraso ku bintu bitigeze bikubabaza ndetse bitigeze binaguca igisebe. Ntuzigere na rimwe ugerageza gushimisha abantu, kubera ko icyo wakora cyose kugira ngo ushimishe abantu n'ubundi bizarangira abantu bibutse amakosa yawe kuruta ikindi icyo ari cyo cyose. Ntuzigere na rimwe ushingira ku byemezo by'abandi bantu, kubera ko abantu bafata ibyemezo bashingiye ku nyungu zabo, ntabwo bareba inyungu z'abandi.
wowe ujye ufata ibyemezo mu gihe ubona neza ko ikintu ari cy'ukuri ndetse kigomba kuba cyakorwa. Tuzi igihe na rimwe uva ku bintu kubera ko rimwe na rimwe ibintu uba ukeneye hari igihe biza mu gihe utabitekereza. Tuzi igihe na rimwe ugerageza guhindura umuntu udashaka kuba yabona neza ko mu migendere yiwe mu bikorwa byiwe harimo ikibazo. Buriya ntuzagire ikibazo kubera ko ikintu wagikoze kikanga, kubera ko buriya ikintu kuba cyanze kitwereka ko ahantu kwanyuze hatari inzira, kikatwereka ahandi handi hari inzira. Hagarika kwibaza ibibazo ku bandi bantu, utangire wibaze ku bibazo byawe ndetse n'imibereho yawe. Ugomba kureka akababaro kakaza kuba kagusura, ugomba kwemerera akababaro kakakwigisha, ariko nanone ntuzigire wemera akababaro gakomeza kuba kaguma mu nzu yawe igihe kinini. Akenshi cyane mu buzima hari igihe bigusaba ko ugomba kumira akababaro kawe ndetse ukagaceceka, ahubwo ukemera kuba wakura. Kumva neza ko ushaka gukora ikintu ndetse ukumva ufite umurava nicyo kintu gituma utangira nyine kuba wakora. Ariko nanone igibasha kuba cyagira aho kikugeza no gukomeza ukora cya kintu ugahozaho. Nta kintu na kimwe uzigira wiga mu buzima mu gihe iteka ryose utekereza ko uba uri mu kuri. Ikibazo si uko umuntu agiye kuba yakureka ngo ukomeze ujyamo mbere, oya, ahubwo ikibazo ninde ugiye kuba waguhagarika. Ntabwo uzigera ubona ibintu byiza biri imbere yawe mu gihe ukomeje kuba wareba ibibi biri inyuma yawe biri ahashize hawe. Ntuzigere na rimwe uha agaciro cyangwa se ngo ureke abantu bakomeze kuguma mu buzima bwawe mu gihe abo bantu batakubaha ndetse bataguha n'agaciro. Gushyiraho imipaka mu buzima bwawe cyangwa se ukavuga ngo ibintu sizongera kuba nabikora bizatuma ubura abantu bamwe na bamwe, rimwe na rimwe n'abo mwakundanaga bagende. Ariko ntuzigere wicuza cyangwa se wumve ngo ubuze abantu, uzaba ubuze abantu bigiraga nk'aho ari inshuti zawe n'abandi bigiraga nk'aho bagukunze. Ntuzigire na rimwe ufata ibibazo byawe ngo ubiganirize umuntu udashobora kuba yagufasha kubikemura. Uba ufite amahitamo rwose, uba ufite guhitamo icyo ushaka cyose kuba wagikora ukagikora. Ariko nanone ujye umenye neza ko nta mahitamo uba ufite mu gihe ingaruka zigiye kuba zaza zivuye muri ya mahitamo wahisemo. Uri icyo ukora uno munsi, ntabwo uri icyo uvuga ko uzakora. Naho umugabo udafite viziyo cyangwa se udashaka gutekereza icyo azageraho ejo hazaza, iteka ryose azahora ejo hashize. Ntuzigire na rimwe uzamura ijwi ryawe, kuko kuzamura ijwi ryawe byerekana neza uwo uri we. Ntuzigire ureka umuntu wese amenya neza icyo uri cyo. Mu gihe ukoze ikosa ukarisubiramo, ukongera ukarisubiramo, ukongera ukarisubiramo, icyo gihe iryo kosa ntabwo biba bikiri ikosa, aba ari umwanzuro wafashe nyine ko washatse gukora amakosa gusa. Jye ubaho wenyine, umenye ibyawe wenyine, kuko rimwe na rimwe hari igihe biba bifite umumaro ku buzima bwawe. Amakosa wakoze ntabwo ari yazerekana uwo uri we, ariko nanone uburyo wari yatinze mwayo makosa n'uburyo wagiye usubiza abantu n'uburyo wayakemuye nibyo bizerekana neza icyo uri cyo imbere y'abantu. Ubushobozi bushobora kuba bwagutumbagiza bukakugeza ku gicu, ariko nanone imyitwarire yawe niyo izatuma ukomeza kuba waba aho ngaho nyine. Icyizere biroroshye cyane kuba wakigirwa ndetse ukacyubaka, ariko nanone kugira ngo kigumeho bizagusaba imbaraga nyinshi no kwitonda. Ujye ushyiraho intego utazigira ugeraho kano kanya, ujye ushyiraho intego ku buryo uzazigeraho nukura nyine, utangire kuba wakora izo ntego mu myaka yawe mito. Ubuzima uburyo buremye buduha amahirwe menshi yo kwangiza ibintu, ariko nanone bukaduha amahirwe menshi yo kuba twakemura ibyo bintu tukabikora neza. Amahitamo aba ari imbere yawe. Ibyo urimo urakora cyangwa se uburyo urimo uratera imbere ntabwo bikeneye kuba byabonwa n'uwo ari wese ngo abihe agaciro, ni wowe ku giti cyawe ugomba kubiha agaciro. Ntabwo tuzaduhaguruka ngo tuve ahantu tugende kugira ngo twigishe abantu isomo kubera ko tutagihari, ahubwo duhaguruka ngo tugende kubera ko twamaze kuba twakiga ibyo twagombaga kwiga. Hagarika kuba wa muntu ukenerwa muri situasiyo mu gihe iyo situasiyo yabaye mbi, ariko mu gihe ari nziza bataba bagukeneye nyine, bagukenera mu gihe ibintu ari bibi gusa. Hari uburyo bubiri ushobora kuba wakoramo ibintu: gukora ikintu neza cyangwa se ukongera ukagikora. Ugomba kwigisha umutima wawe ko ugomba kwakira ko abantu bashobora kuba bawuhemukira bidashingiye ku muntu uwo ari we wese, kubera ko n'abantu ukunda bashobora kuba baguhemukira. Mu gihe ikibazo cyamaze kuba cyakemurwa, icyo kibazo uzahita ubona neza ko cyoroshye, ntugaterwe ikibazo n'ibibazo ubona imbere yawe. Ya mwakoze kubana nanjye, ya mwumvaga gutegura ndetse nkanakugezaho undi Oliver Regra, ikiganiro cyo ni Sina Bantu. Ciao ciao. Mugire Imana n'amafaranga, tubonane mu bindi biganiro.